akira uburenganzira ngo bazatahe baza bakabasanga aho ngaho bakaganira bakabereka inzira y'igisubizo bakabafasha ntabwo byakunda ubwose asheri akwakira inyeshyamba iza gukangurira abantu kujya mu nyeshyamba wayikura none birarangira bite hari muganga n'ahari umurwayi nta nzira ihari yo kugerayo ikiraro cyaracitse umurwayi apfa rero ariko ntabwo ari bupfe ngo muganga asigaye cyangwa yivurisha gakondo y'ibyatsi reka ibi bintu byo kuvuga ngo barabirukana ntabwo ari bya none bamaze imyaka myinshi babirukana abandi barabica ngira ngo twagiye tubona bo batwika tubona ibintu byinshi buri munsi ariko ni ugutegereza tukareba iki ko bizagenda ikindi ni bya bindi twavugaga ejo intambara irasa n'indi 2012 ni uko byari bimeze gusa icyo nibaza niba biri bwongere bikamera nk'uko byabaye ariko biteye ubwoba tekereza ko ibintu bibera